Murabizi ko amaboko yacu nibwo butunzi dufite bwa mbere. Byari byaratwishe tugomba kubisimbuza amateka mashya ahubwo tugafatanya n'abandi kubaka yaba igihugu yaba umuryango yaba sosiyete. Uyu munsi turimo turashyigikira Kazehe ejo tuzaba turi kwa niyo yita aba ni abaturanyi banjye bakaba n'abavandimwe banjye kuba bari bari ahantu hatameze neza nanjye ntabwo nari nishimye ariko pasiteri wowe wazi igihe ushure igisubizo cyacu kuko reba abantu bari naha bose nta n'umwe ari waratekereje kuvuga ati reka mbahomere inzu yo kubagwaho ubwo rero turishimye cyane Saiu umwanya numva pasiteri rero nanjye ndabashimira kuba nanjye mwaje kumfasha na n'inshuti zanjye nka matafari na Gabriel Gibril n'abasore bawe ubwo nkaba ndimo ndashimira uyu munsi ukabanza nesima ukaba waje no kuba waje kwegura hari haraguye nkaba nayo imaze imyaka ine yose yarananiye ariko uyu munsi wayeguye yegutse ubufasha na yes yayeguye ariko yayeguye abyakoresheje pasiteri si yarabacanze yarabakaranze kugira no mu nzu y'Imana hagera uko nabaye muraka bahaguruka dusenga n'ejo bundi narahaguruka Mara, viva Mari, viva Maru, Ika Batimu. Viva Malawi, viva Mari, viva Maru, Aleluia, Ika Batimu. O Mutima, o Mutima, Komele. Joy, which is who shall tell you? Who shall tell you? Who shall Urutale nubakaho inzu ya gitabo Urutale Yesu Urutale nubakaho inzu ya gitabo Urutambyi urumutambyi neme Umwami unetekera n'umungeri mwiza Aleluia, aleluia.
ashimwe ahimbazwe turishimye kandi turanezerwe mu mutima wacu muri imbyararimba ngo iryo zina rya Yesu niryo riduhumurize kaze haleluya amena ngirango ubune none waguha umwanya wabwire ufite icyo kuvuga ariko kubyina nuko nabaye mbyibaye ariko icyo kuvuga kirahari turishimye rero kaze nahaguruka dusuhuze ari we twaje gufasha cyangwa se iki gikorwa cy'ukuri na madamu ahagurukane na madamu na makimeshe cyane madamu yazanye gero Gero mufate ku rutugu uvuga uti sheri reka dushime imana umufashe ku rutugu wageze mufate umurebe se mubwira hindukira kurebe murebe murebe se murebe hindukira urebe utware mu maso reka ukamuhana n'uko nacyo bitwaye murebe mu maso nacyo bitwaye mubwira uti sheri uyu munsi reka reba bari kumukaya bari kumureba hari ngani murebane murebane kaze murebane murebane na madamu mu maso murebane ni murebane mushufatikanye gushimira imana nacyo ngamugira gutya muhereza imana icyubahiro Muzamuri biganza byawe turashimira Imana. Cyubahiro cyayo. Ya abajene. Yes. Hallelujah. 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 Aba ni abasore bangira mbere ko basubira ku mashuri twaje guha umuganda kaze kuko turamukunda cyane. Ubanje. Nzabuke mwata. Nakandi hafi. Akaba ari umuturanyi wacu mwiza. Ubwo rero Imana ikomeze izabashyikire ku mashuri nkuko mukoresha amaboko yanyu. Kugira ngo dukomeze tuva mu bwiza tujya mu bundi kandi kumbigisha cyamba toza gukora umurimo mwiza w'urukundo abariko namwe muzabikomeza Imana y'amahoro ibahe umugisha mwinshi cyane ndajya ngo twakire Simbo wa Yuda rero ahita tuganiza ijambo ry'Imana karibu Simbo arakoze cyane pasteri arakoze Imana imuhe umugisha mwinshi cyane turashimira Imana ahamagaye pasteri kugira ngo imukoreshe imirimo myiza kandi imirimo y'urukundo cyane cyane ko tumaje kubona ibikorwa bye byinshi hirya no hino mu gihugu cy'u Rwanda mu ntara y'amajyepfo iburasirazuba iburengerazuba amajyepfo n'amajyaruguru aho hose pasteur niko Imana ijye nimukoresha kandi twifuza ko iyi mirimo myiza n'abandi ba pasteur Imana yahamagaye nabo bakora imirimo nk'ingi myiza kandi Paul yandikira abaroma ibice bibiri Murongo wa karindwi yaravuze ngo abashaka ubwiza n'icyubahiro no kudapfa babishakishe gukora ibyiza badacogora ngo Imana izabitura ubugingo buhoraho Imana idufashe kandi Imana itugirire neza hanyuma turashimira Imana ikoze igitangaza gikomeye cyane kuri uyu musozi pasteur yaje guturaho ariko abantu baturanye na pasteur ni abanyamahirwe bakomeye cyane kuko pasteur ntago yifuje gutura ahantu heza wenyine ahubwo yifuje guturana n'abaturanyi be bagaturana ahantu heza hasobanutse cyane by'umwihariko turatanga urugero ku bantu benshi amaje kubakira kuri umusozi barimo umubyeyi witwa Domina hakaba ari n'umugabo witwa Kazeyi uzwi ku izina rya Maguru ndetse n'umudamu we amakuru dufite kuri iyi nzu pasteur yararimo kuvugurura nuko iyi nzu yari maze imyaka igera kuri ine kazehi byaramucanze byaramunaniye ariko pasteur muri zambaraga muri rwa rukundo Imana yamushyizemo na wa mwete Imana yamuhaye hamagara baba genebe ahamagara n'inshuti ze natwe turaza nkuko mwabibonye ngira ngo mwabonye yuko twahazindukiye mu gitondo cya karekare dukora umuganda inzu tuyimaze iminsi tuyikoraho umuganda by'umwihariko ngira ngo mwabonye ibikorwa byagiye bikorwa hano hino hanyuma inzu rero yari imeze nk'ababa naki bamwe bari mu gihugu cy'i Kanani bamwe babandi Yosuwa na Kalebu barebye n'abagabo 12 barebye babareba bahagarara imbere yabo bakabona ameze nk'inziki ariko ngo abagabo 10 ngo igihe bazanaga inkuru bazizaniye Mose ngo bazanye inkuru z'icamugongo ariko ngo Yosuwa na Kalebu ngo basubiza abantu barabwira bati twebwe ni batabo bagabo twasanze nta kibakingira bagira icyo cyari kimwe icyakabwa ngo twebwe nimba uwiteka twishimira
azatujyana muri icyo gihugu kandi abagabo twabonye abanake tuzabakata nk'imitsima niturangiza tuwamire bungure tumaze kusekura kandi kandi iyi nzu uburyo bayubatse bayubatse nk'abaryo umunake bamumize bunguri nabirebye najye birangi najye numva birandenze cokoze najye mu mirimo yo kwasinkwi kuko nasanze najye buriya kera nari nzi kwasa nubwo mubona ngana gutya ariko kera nari nzi kwasa hanyuma rero abajeni tuwasongera ubugari turangiye dutegura ubugari twicara hasi turabusangira ibintu bigenda neza turashimirira imana ikomeje gukoresha pasteur turashimira imana yabanye na kazengetse n'umuryango we iyi nzu yakagobye kuba yarabagwiriye nk'uko mubireba mwabonye ahantu bagiye basana barimo ingenieri Gabriel niwe waruyoboye kino gikorwa ariko nanjye nka ingenieri nyine wabicungiraga hafi nabonaga ibintu ari sawa by'umwihariko rero iyi nzu yakagombye kuba yarabaguyeho ariko hamwe n'urukundo rw'abana b'imana hamwe no kumva ko umunyarwanda hariho hose agomba gufatikanya na mugenzi we natwe twafatikanyije n'umuryango wa kazi kugira ngo tukore igikorwa cyiza kizatuma pasteri abona abaturanyi beza pasteri akomeje guturana n'abantu beza kandi bagakomeza kugirana ibihe byiza imana rero ibaho umugisha nta kindi twavuga ariko tukabwira abantu bari hirya no hino abatubona bari ku mugabane w'Uburayi bari muri Afurika bari muri Rosia bari muri Australia bari Canada bari mu Belgique bari London ndetse n'ahandi tutabashije kurondora hose iki gikorwa cy'urukundo kirakomeje n'ahandi tuzajya tubona ko ari ngombwa ko tukwire gufatikanya na pasteri tuzajya tubikora mu izina rya Yesu turabashimiye rero pasteri wacu imana ibahe umugisha kandi nyakubahwa kazeyi wewe n'umuryango wawe turabashimiye imana yumvishe gusenga kwanyu yarebye kwitanga kwanyu ariko ibona yuko namwe mutavira maho ngaho bimubindi bigaragara mu bifatika nuko kuri uyu musozi nubwo mwakire pasteri ariko mwakire marayika w'Imana ukomeye cyane uyu mu marayika rero wageze na kuri uyu musozi mukomeze mu musabi mu musenge mumwohereza amasengesho kugira ngo ibi bikorwa Imana yamushyizemo by'urukundo bikomeze no ku bandi tubona batafite ubushobozi cyangwa se bafite ibibazo kugira ngo bijye bibasha gukemuka mu izina ryande rya Yesu murakoze rero Imana ibahereze umugisha ukomeye Imana Mana turagushimiye kuri iki gikorwa cyiza warakoze kubana n'aba basore warakoze kurinda uyu mugabo ndetse n'umugore ukabarindira muri iyi nzu nubwo byashoboka ko yabagwa ariko mana warahabaye urabarinda kandi Paul yandika mu bakorinto yaravuze ngo yaturokoye urupfu rukomeye rutyo iracyaturokora ngo kandi twiringiye ko izakomeza kuturokora dushimiye Imana iturokoye yarokoye uyu muryango wa kaze inzu ntibagwe dushimiye Imana ikomeje kuturokora natwe ikaturinda amanywa nijoro kandi iyo mana turayishimiye tuyikomeye amashyi tuyishimire turayishimiye igira neza bugacya bukira buri wese ayikomezeho izamugira neza mu izina rya Yesu mwakire neza ijambo ry'Imana amen sawa mwanya numva pasteri rero nanjye ndabashimira kuba nanjye mwaje kumfasha n'inshuti zanjye nka matafari na Gabriel Gibrere n'abasore bawe nkaba ndimo ndashimira uyu munsi ukabanza nesima ukaba waje no kuba waje kwegura hari haraguye nkaba nabimaze imyaka ine yose yarananiye ariko uyu munsi wayeguye yegutse ubufasha nabwo Yesu yayeguye ubwo rero nkaba ndimo nshimira hano ngaha aho bigereye ne kuko ugikomeje murakoze kwakire madamu kazehi nawe azagira icyo avuga ngo ni nakobwa wembe no amashyi menshi cyane nawe ngwino tubwire ngo madamu wanyu madamu kazehi ariko kurinda izina akaba yitwa Iduhaye Manuel haleluya
Aleluia! Amém! Nanjandishimye
kuba naje guhakaze mu muganda nande pasteur abimfajemo kuba niga nkajya no kwishura nkabanjya no kwishura ubundi niga kanje natarya kwishura mwiyiriza ni ibintu naye narasinye nkiyiriza nkamenye ko ngiye kwiga nkaguma yo gusa nkategeza kisaza igihe ubwo ndi kwiga nkabona ugera mu rugo abyita gupfa ndashimira pasteur kuba agira igitekerezo nk'iki Se wowe gusagikore nange yarakinkoreye kuba njyana ku ishuri. Yarakinkoreye ndamushimira kubwa ibintu akora nkuko abivuze na muntu naho wari wageze iki gitekerezo. Nyenda gushimira kubwa ibintu ukora Imana ngo umugisha. Amashimwe. Imana ishimwe murakoze mbere na mbere papa mbanje kugushimira by'umwihariko. N'abajeni bagenzi banje. Ndagira ngo njyewe nibwirira abana bakiri batoya. Ibi ngibi tuba tubona kenshi ntago tubibona kugira ngo twishimishe ahubwo ni ishuri tuba turi kwiga hari umwana ubuturanye n'umuturanye inzu ye yarahirimye imbaraga ubundi nizo zubaka igihugu ntago igihugu cyubakwa n'amafaranga dukore duhatana dufite abarora umodo twigiraho kera kubona abo bantu bigiraho byari bigoye ariko kuba tubafite ni ishuri dufite hafi y'imitima yacu Imana ijye ibafasha kandi natwe dukore duhatana kugira ngo tuzuse ikivi cya papa wacu Imana yaduhaye ntituzamutetereze murakoze kandi kaze komera n'ibitari Imana izabikora kwihangana nicyo kinini cy'ubuzima Twakiriye Madame Umugande Hallelujah Hallelujah Reka twongeye dufatireho twubake dushyiremo agatege nyura aba bagabo ariko nabo turabashimiye baze kubana natwe mwumvaga ko ku gatsima kari sawa uri ubutaha ni kumutanzania n'akanyama ubutaha ni iki n'umutanzania mashuri rero ntihangane ntabwo muzongera kuboneka kuri iki gikorwa ariko muzasanga twarayirangije ubwo twatakira undi urumva neza abagiye ku mashuri buri gihembwe tuzajya twatakira umuntu inzu tuyirangize Imana y'amahoro ibahe umugisha Imana mbasabiye umugisha mu izina rya Yesu Kristo Amen Nuko gahene